Ntewe ishema nawe, turagukunda kandi uzabyare hungu na kobwa, umugisha. Ikindi, muzagire urugo ruhire hamwe n'Imana mu rugo. Ibintu byose muzajye musenga mwiragize Imana. Niwe munyabwenge tugira. Dore ugiye gushaka umugore, umvaga bari kuvuga, umvaga kuvuga ngo umugore, ngo niba ushatse umugore, ukaba ushatse umugore ukavuga ngo uramushatse gutya bya nyabyo, uramushyira mu nda umugore wa muntu. Urumva izo ni inama zose ugomba kugenderaho kugira ngo uzubake urugo rugize gute, rukomeye. Urakoze cyane. Urabanza ukamushaka, ukongera ukamushaka. Wowe umugore ushatse, si urukundo ko umushatse sakuvunya kumuhiga, ukamushaka ukamubona. Mbese izo nama zose nkubwiriye uzazikurikize, uzaba wubatse urugo. Ntewe ishema nawe, turagukunda kandi uzabyare hungu na kobwa, umugisha. Ikindi, muzagire urugo ruhire hamwe n'Imana mu rugo. Ibintu byose muzajye musenga mwiragize Imana. Niwe munyabwenge tugira muri filime yacu. Rero turamukunda, akunda kureba filime akanazandika, niyo mpamvu twamugenereye impano kugira n'ubundi ngo ajye agumya areba n'izindi nyinshi, ubwenge bwiyongere. Tukwifurije ibyiza byinshi Imana igenera urugo. Turagukunda cyane. Dukeneye abana muri timu Ibanga bo gukinisha timu yose. Rero turagukunda, tukwifuriza ibyiza kandi uzakumane umutima ufite n'urukundo. Turakwakiriye nk'umukazana. Ubundi twari twarapanze ko ari njye uzabanza, none arananze, ariko nanjye niyo gahunda. Gusa njyewe muhaye inka. Ngizimana niwe wanzitiraga. Umva Yves, sha Yves yarize, turi mu bukwe bwe disi. Yves aritonda cyane. She looks so beautiful, Yves. Ntewe ishema nawe, turagukunda kandi uzabyare hungu na kobwa, umugisha. Ikindi, muzagire urugo ruhire hamwe n'Imana mu rugo. Ibintu byose muzajye musenga mwiragize Imana. Niwe munyabwenge tugira muri filime yacu. Rero turamukunda, akunda kureba filime akanazandika, niyo mpamvu twamugenereye impano kugira n'ubundi ngo ajye agumya areba n'izindi nyinshi, ubwenge bwiyongere. Tukwifurije ibyiza byinshi Imana igenera urugo. Turagukunda cyane. Dukeneye abana muri timu Ibanga bo gukinisha timu yose. Rero turagukunda, tukwifuriza ibyiza kandi uzakumane umutima ufite n'urukundo. Turakwakiriye nk'umukazana. Ubundi twari twarapanze ko ari njye uzabanza, none arananze, ariko nanjye niyo gahunda. Gusa njyewe muhaye inka. Ngizimana niwe wanzitiraga. Dore ugiye gushaka umugore. Umvaga bari kuvuga, umvaga kuvuga ngo umugore, ngo niba ushatse umugore, ukaba ushatse umugore, ukavuga ngo uramushatse gutya bya nyabyo, uramushyira mu nzu umugore wa muntu. Urumva, izo ni inama zose ugomba kugenderaho kugira ngo uzubake urugo rugize gute, rukomeye. Urakoze cyane. Urabanza ukamushaka, ukongera ukamushaka. Wowe umugore ushatse, si uri kubona ko umushatse, sakuvunya kumuhiga, ukamushaka, ukamubona. Mbese izo nama zose nkubwiriye uzazikurikize, uzaba wubatse urugo. Ngwino hano, ngwino hano, ngwino hano.